ntabwo abanyamurenge bari against n'abandi bakongomani rwose nta nubwo arabikora naho twirwane heri kuri none harabafurero harabanyindo n'abandi bafite uburenganzira bakabicurika ko ubu nyine ngo redita barangura kumwe na twirwaneho ikinyoma byenda kigamije kugira ngo babe basenya imurenge ndibaza ko rero ibi byabaye turi buze kugaruka ku mwuka mubi urimo kuvugwa mu gace ka Rurambo. Agace ka Rurambo twari tubabwiye ko kari muri territoire ya Uvira mu ntara ya Kivu ya Majepfo. Aka gace abantu barimo baregwa n'urukiko bari muri IFC na M23. Ubu ngubu hasohotse urutonde runini rw'abarezwe n'urukiko bavuga ko bagiye kubafunga cyangwa se gutwara ikirego cyabo bakazafatirwa ibihano. Basohoye abantu bagera kuri 26. Abo tumaze kubona kuri liste kandi bahereye navuga ko bahereye mu biongozi ariko iyi liste ukuntu mbona yakozwe aramutse abandi mwiriwe mumeze neza aho muherereye mwese inshuti mudukurikira reka tubifurize ibihe byiza nanone tubahe ikaze mu makuru y'uyu munsi ku itariki 25 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2024 nje nitwa Bonfise Gapango muhumure kuva kuri radio na televiziyo BMC mu makuru y'uyu munsi n'ubundi ndi kumwe na mugenzi wanje Byamungu Etienne kuva kuri Mind Mind TV televiziyo yanyu gusana ibyangirise reka n'ubundi nkuko umuvandimwe yarabivuze twongere tubahe ikaze mu makuru y'uyu munsi tunabasabe gukora subscribe kugira ngo amakuru dutegure ya buri munsi muze muyabona tukimara kuyashiraho tunabashimira mwebwe mwamaze gukanda aho ngaho mukaba mudukurikira buri munsi amakuru y'uyu munsi ndagira ngo tuyahere mu gihugu cacu mu gihugu ca Republika ya Demokrasi ya Kongo mu ntara ya Sud Kivu muri territoire ya Uvira aho turi buze kugaruka ku mwuka mubi urimo kuvugwa mu gace ka Rurambo. Agace ka Rurambo twari tubabwiye ko kari muri territoire ya Uvira mu ntara ya Kivu ya Majepfo. Aka gace ni agace ahanini gatuwe n'amoko atandukanye harimo abanyamurenge, harimo abapfurero ndetse n'abanyintu bake. Hanyuma rero aharejo ku minsi 24 nibwo twamenye amakuru ko hagaragaye umwuka utari mwiza ariko nanone bivugwa ko uwo mwuka watewe n'ingabo za leta ya Congo FARDC ubwo bari baremye isoko baza guhuruza bavugije ifirimbi abaturage baragenda kuko bisanzwe abasirikare bakora meeting bavuga yuko nta munyamurenge wemerewe kongera kuza guhahira muri iyo soko ndetse nta n'uwemerewe kongera kumanuka aja za Uvira muziko muri ya misozi miremire abantu benshi rimwe na rimwe hari abaje Uvira hari abahaca bagiye gukora ingendo zitandukanye na nyuma y'ibyo nanone biravugwa ko hirya y'izo bashobora kuba barahamagara ya moko y'abaturanyi kuba bakwifatanya na FARDC kugira ngo babe bagirira nabi abanyamurenge twagerageje gushaka abanyarurambo n'abantu bari hariya kugira ngo baduhe amakuru ntibabonetse ku murongo wa telefone na makuru turi bukomeze gukurikirana ariko wenda dushobora kwibaza ibi ngibi niba koko byarabaye niki byaba bihatse bwana Bonfise nkuko warubivuze mu by'ukuri twagerageje guhamagara abari hariya mu Rurambo nubwo dusa nkaho tutabafatishije neza bitewe n'ama network ariko amakuru dukesha imboni zacu nkuko warubivuze niko bimeze ariko kandi bwana Bonfise ibi ngibi hari byinshi byihishe inyuma kuko amakuru agize igihe kirekire ari gukomeza kuvugwa ingabo z'abarundi ziri kuzamuka hariya ari nyinshi ikindi kandi wazalendo arizo ziri za mayimayi zamaze gufatwa zishyirwa mu ngabo za FARDC ubu bose bari hafi hamwe umutwe wa Gumino ndetse nari amoko yandi yose barasa nkaho ubu bose hari ukuntu bihuje kandi umugambi ni wahundi umwe wo gusenya ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ariko kandi tugiye nibiri kuvugwa hirya no hino kuri social media
hari abantu bahagurutse badafite imigambi myiza bakomeje kuvuga ibihuha bari kuvuga ko muri biriya bice ngo M23 yaraje M23 yaraje ariko kandi hakaba iyindi page n'ubundi bari gukomeza gusiga abaturage birwanaho ikizinga cy'ibyaha kuko icyo bifuza byenda nuko baraswa aho bavuga ko ubu nyine ngo Red Tabara yasenye abanyamurenge yanyaze amatungo igize imyaka igera ku 8-7 ihanganye na twirwaneho ariko bazavuga ngo uje gutuka ntaza gutorera bakabicurika ko ubu nyine ngo Red Tabara ngo iri kumwe na twirwaneho ikinyoma byenda kigamije kugira ngo babe basenya imurenge ndibaza ko rero ibi byabaye biza bikurikiye ibyo bindi byose biba birimo kuvugwa ayo makuru bayagarukaho ariko abakurikira reka baze batohoza mbere yo kwemera kuvuga ko Red Tabara ikorana na twirwaneho kuri none bagize imyaka 8 barwana ari nk'igitutsi cyangwa incuro kubera ko umunyamurenge kuri none niba asigaye yarambuwe ibyo yaratunze haraje za bwake iwacu abantu barapfuye bakazi n'impfubyi no kubera igikorwa kibi Red Tabara yakoze uyu munsi rero igitangaje nuko ababivuga nabo n'abanyamurenge n'abanyamurenge kubera ko leta y'u Burundi ntabwo turumva ibivuga habe na leta ya Kongo sinzi ko ntabwo irabizi kuko imyaka yose Red Tabara twirwaneho igize irwana na Red Tabara ifatikanyije na Mai Mai leta yarabirebaga ntabwo ntacyo yavuga kuko yarabireba gukuri irakuze nokuza nubwo bavuga buriya leta ya Kongo ntabwo Red Tabara yaje mu gihugu cyabo badafitanye amasezerano bari guca hehe imipaka yari gufungurwa na no kuvayo kwabo umunsi bo bikenera yohava cyane leta ya Kongo ibikeneye ingabo z'u Burundi ziri hari azohava Red Tabara yohava ni nayo mpamvu akenshi abantu bajajinga regime ihari ko ariteza intambara nuko ubona mu by'ukuri imitwe yitwaje intwaro ari ikomeje guteza ibibazo hariya mu baturage erega uyu munsi ikimaze kugaragara Etienne nuko abaturage bari hariya barambiwe intambara kandi badafitanye ikibazo ya kubera ko twagiye tubona ibiganiro bitandukanye kandi ku mpande zose bakagaragaza ubushake bwo guturana kandi koko nta bwoko bumwe buzatura muri ya misozi miremire y'umurenge abanyamurenge bazabana n'abapfurero n'abanyintu n'andi makusare hariya kandi impande zose zagiye zibigaragaza uhereye mu minembwe uhereye mu rurambo ukageza mu bibogoboko hagiye haba ibiganiro ku mpande zose bakeneye amahoro ariko noneho nk'ibyo wari uvuze kuba rero uyu munsi bari kubuza abanyamurenge kurema amasoko bakababuza kuzamuka no guhaha urumva bara mu nkuru twabashije kumenya nuko nabaje guhaha babangiye kubaha yes bakakubuza guhaha ikindi bakavuga ngo nimba muje guhaha no kuraswa bora bazaraswe bakongera bagafunga inzira kandi ibiganiro by'amahoro byari bigize igihe biba kuri iriya misozi miremire kwari kugira ngo inzira zafunzwe zifungurwe abanyamurenge bagira uburenganzira bwo kugenda mu gihugu bamanuke bike mu mishasha za Uvira bongere bazamuke nkuko byari bisanzwe kandi mu byukuri kubera biriya biganiro inzira zasaga nk'izihara abantu bazamuka kuba rero uyu munsi FRDC ishobora gutanga order yo kuvuga ngo nta munyamurenge wemerewe kumanuka nta wemerewe kuzamuka n'ubundi no guhagurutsa za Red Tabara ku bufatanye na za Mai Mai ku bufatanye na FRDC n'ubundi bagatoteza abanyamurenge bakabashiriraho imbibi mu gihugu cyabo mu gihugu cy'amavuko kirimo guverinoma aho ngaho rero niho abantu bakwiye kuza bahindukira bakabona umumaro wa twirwaneho kubera ko ibi ntabwo nubwo bisa n'ibisubiye kugaruka ntabwo ari bya none niwe ari umugambi wabo ariko kubera twirwaneho bagafungura izo nzira bashaka ko zifungwa buriya bariya bene wacu cyangwa FRDC n'abazatwubaha bazatwubahira imbaraga zacu cyane so uyu munsi hatabaye kuvuga ngo habe intervention twirwane ihaguruke tekereza ko deja abaturage bahari abari muri Sud France batangiye struggle norose nimba bakubujije guhaha
ariho wakuraga umunyu ariho wakuraga sabune bakakubuza inzira zigenda urujya n'uruza rw'abantu mu gihugu cyawe mu byukuri biriya n'ibimenyetso nuko abantu bazabivuga abandi bagahaguruka kurwanya kandi bagashaka kuyobya abantu ariko abanyamurenge bagomba gutangira kumva ukuri no kumenya impamvu buriya aho ahantu hose jenoside yagiye iba Bwana Bonfisi hari ibimenyetso byinshi bigenda biyiranga nka kuriya bari basenyeye murenge badukuraho amatungo badutwikira amazu n'urwego rumwe rwo kudusonzesha ikindi kandi bakababumbira ahantu hamwe muri container ugasanga rurambo yose bari mu kanogo kamwe ugasanga indondo y'ubuvira bari mu kandi ugasanga muco hagati nuko bimeze ugasanga mu rurambo nako bibogobogo ugasanga minembwe nuko bimeze ibi ngibi ni muri bimwe bize bigenda bitegura genocide n'ibimenyetso biranga genocide aho zagiye ziba kuko hari icya mbere iyo mumaze kwibumbira hamwe mu kanogo kamwe kubica biraborohera kumwanzi kubasonzesha noneho kumva ngo mwitegeko ryuhagarariye FRDC mu karere ka Rurambo atanze order mu isoko mu ruhame rwandi moko ariko agakuramo ubwoko bumwe akababwira n'abari baje mu isoko ni muhindukire musubire iyo muvuye ntimwemereye guhaha uhereye uyu munsi kuzageza byenda ikindi gihe kizasohoka andi mabwiriza uruva ni nyenda muvano nta kindi baba bifuza ni ukugira ngo bongere basenyere abaturage kuko FRDC niyo ifite inshingano zo kurinda umuturage ni igisirikare cy'igihugu igihugu cyacu cy'amavuko ariko se ni gute kiza kurobanura kigatandukanya abaturage bamwe kikabatandukanya n'abandi aho ngaho rero niho tugomba kuza tugaruka tukavuga ikintu nayo preve zigaragara umwe w'abanyamurenge mukuri none mu kivuga ko leta itari nyuma y'ibibazo tugira hariya mukavuga ngo n'u Rwanda rubiteza niba umusirikare wa leta umusirikare wa leta niyo leta kandi apana umusirikare simple kiongozi aza agahamagara abaturage publicly akavuga ati aba bantu mu bakongomani bose bari hariya ubwoko bumwe buri cible aba bantu ntibemerewe guhaha hano aba bantu ntibemerewe guca hano dayere akoze mobilisation propaganda arabwira abandi andi moko y'abaturanye ati karatandukanya abanyamurenge n'abandi bano bantu tubagire nabi aho ngaho ni bande babikoze n'u Rwanda rwatumye FARDC kuza kuvuga biriya tuza tuba dukoresha ibitekerezo bizima tureka amarangamutima mu by'ukuri hatabaye kwigwanaho akarengane karagaragara ku munyamurenge akarengane ugwango ruragaragara ku mututsi umukongomani bihoraho so bigomba kuvugwa ntabwo abanyamurenge bari against n'abandi bakongomani rwose nta nubwo arabikora naho twirwane hiri kuri none harabafurero harabanyindu n'abandi bafite uburenganzira bwose cyane none se ushingira kuki wewe uzana emosi ikintu cyose ukagikura ku ntege nke za leta ukaba wagishira ku bandi kandi hariho ibimenyetso bigaragara muze mwandika ibyo bimenyetso namwe mugenderaho Bwana Bonfisi hari nk'ikiganiro mperuka kumva mu by'ukuri ugasanga aho umuntu w'umunyamurenge ushize amanga agatinyuka akavuga ububi bwatwirwaneho akatangira kuvuga ibibazo byose murenge dufite ngo gusenyuka kw'imurenge akabyurira akabigereka kuri twirwaneho twirwaneho yaje igihugu habura gatoya umunyamurenge wa nyuma akivemo abasore bari basigaye mu gihugu n'abari hanze yacu bakavuga ntabwo tuzemera ko imurenge haba amatongo bakaharwanira na bugingo n'ubu murenge ababyeyi bakaba batangiye guhinga batangiye gusarura intabwa z'inka zasigaye zatangiye kororoka n'abahunze basubiye mu byabo ubu nyina abanyamurenge ko baratangira kuja kubaka za mu marango yose ya minembwe ko basubiyeyo ko barareba uburyo ki n'abazarugezi zabiziba basubirayo batangiye kubaka abantu batangiye gutandura bakagera za mibunda abari barahunze Rurambo yarasenyutse uyu munsi nibo bari kubuzwa kujya mu masoko ubushize twababwiye amakuru yo mu bibogobogo batangiye gusubira mu mihana yabo ariko umuntu w'umunyamurenge agatinyuka akavuga ngo twari dukwiye kwiyunga na mayimayi ni byiza n'abavandimwe ni bene wacu b'abakongomani ariko ibibi mayimayi yakoze
kwakira redi tabara kufatikanye na FRDC bakadusenyera ibyo byose bakabikura ku ntege nke za leta nkuko warubivuze bakabikura kuri redi tabara bakabikura kuri mayimayi kubafurero n'abanyintu bakabizana kubana birwanaho kubasore n'ababyeyi basize ibyabo basiga imiryango yabo baza kurwanira ababyeyi kugira ngo badashira umuntu agatinyuka ariko rata bazavuga nyine iyo indibaye nini ziruta ubwenge umuntu agatinyuka akavuga ngo twirwaneho ngo igambiriye ngo gusenya ababyeyi ngo ibakure murenge ibajane he handi ko yahagurutse kubarwanira no kurinda murenge Okay, nuko bimeze rero tuzakurikirana ayo makuru nejo nituza gufatisha ariko kandi bwana Bonfils ukiraho tugerageze tushake n'abantu muri twirwaneho baduha makuru bazatubwira uko bimeze nibyo byiza twirwaneho ifite umuhuza bikorwa wayo bwana Kamasa turamushaka nawe twumve kandi birakwiye kubaza baduha makuru rwose turabanyamurenge tuvuka muri Sud-Kivu Mbere yuko tuvuga makuru y'ahandi twagombye kuza duhera ku iwacu kandi bakayaduha kuko duhamagara muri noro bakayaduha twahamagara ahandi bakayaduha atari uko tekereza ko bazaba bataraha agaciro akazi dukora kitangaza rwose kuko urebye amakuru y'ahandi hose aho wakenera guhamagara buri gihe urabona dukora amakuru ugahamagara guhera kuri bahuzi ingoma twagiye tuvugana na bakaruba twagiye tuvugana n'uri wundi ubaye bose kabisa ariko ugasanga mu byukuri nimba ari kibazo cya network simbizi neza tekereza ko atari network kuko bakora ariko ugasanga ahantu hakitugoye kubona makuru byihuse ni murenge ariho tubabanze ari wacu ariko abanyamurenge hari abanyamurenge bataramenya agaciro ka media kandi wenda bazakamenya hari byinshi byangiritse kubera ko niba tuza gutanga makuru turi intumwa za rubanda abanyamurenge bumvise amakuru imitima yabo iratuza hari abaraho batabona bo babaza amakuru ariko biciye mu itangaza makuru ku mateleviziyo yacu bagakurikira bakamenya ko iwabo havuze cyane ko nabari mahanga kandi noneho bakumva nabimurenge kandi mu gihe noneho bivuzwe n'ababifite mu nshingano abari kuri tele rero haba abaturage bari ruguru mu duce dutandukanye nimuze mutwandikira abaduha amakuru mutubwire uko habyutse uko hiriwe ariko cyane cyane abari in charge yo gutanga amakuru nibareke kuyagumana kubera ko ya gusa nkaho ngaho ndiyo byenda abashinzwe gisata mugani w'abarundi gitgomba gutanga amakuru kubijyanye na twirwaneho barahari ariko kandi kubijyanye n'imibereho y'abaturage kujyo tuvugisha umuturage uri mu rurambo akaduha makuru akatubwira uko baramutse hari abashefu tukaja kundondozi buvira uyu munsi tukabwira dore reka tuvugishe umuntu uri kumurambya reka tuvugishe umuntu uri mugahuna umuntu uri ku mugeti tugasimbukira muco hagati mu minembwe abavuye mu minembwe bazamutse mu marango basubiye mu mihana yabo bakatubwira uko bimeze mu byukuri ni ikintu cyiza abanyamurenge barakwiye guha agaciro kugira ngo tuzo tubabere murenge umunsi kuwundi tubahe update z'ukuri tuvugane n'abari muhira nuko bimeze ubutumwa bwahageze reka tugaruke muri noru kivu n'ubundi ubushize twahoze tuvuga ko hasohotse urutonde rwasohowe n'ubutabera bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rw'abaregwa n'abantu barimo baregwa n'urukiko bari muri IFC na M23 ubu ngubu hasohotse urutonde runini rw'abarezwe n'urukiko bavuga ko bagiye kubafunga cyangwa se gutwara ikirego cyabo bakazafatirwa ibihano basohoye abantu bagera kuri 26 abo tumaze kubona kuri liste kandi bahereye navuga ko bahereye mu biongozi ariko iyi liste ukuntu mbona yakozwe Etienne mbona mu byukuri itarimo ubushishozi cyangwa se professionalisme kubera ko urabona nka Wilingoma bagiye bandika ngo majoro Wilingoma ngoma wili kandi kuri none bazi ko ari colonel kandi iki cyemezo gifashwe mu cumweru gishize ngira ngo amazina rero mu bo twabashije kumenya bazwi harimo umuyobozi wa IFC ihuriyemo amashaka atandukanye ya politiki ndetse n'imitwe yitwaje intwaro harimo nanone General Sultan Makenga harimo
Colonel Wilingoma harimo umuvugizi wa M23 mu bya politique Lawrence Kanyuka harimo Bertrand Bisimwa abo ngabo nibo ndekereza ko abantu bazi cyane muri aba ariko nanone abarimo ndekereza bose na makolonel na bamajoro na bayobozi bo mu nzego umuntu yakwibaza aba bantu bafite intego ya FC no guhindura ubutegetsi n'impindura amatwara banenga guverinoma ihari kuri none bashaka ko ihinduka kuba irimo kwafatira icyemezo hari cyo byaba bihungabanyije wowe kubibona cyane bwana Bonfils kuko warubivuze uretse sino gusohora gusa urutonde ahubwo ku munsi wejo ku minsi 24 hari na gatatu nibwo batangiye kubaburanisha ibirego byabo bikaba byageze mu nkiko batangiye kubaburanisha kandi icyo babashinja yabananga barabashinja kugambanira igihugu ndetse no kwifatikanya n'ibihugu by'abaturanyi kuko leta ya Kinshasa ikomeza gushinja u Rwanda n'Ubugande ikindi kandi bakanamushinja cyane cyane kuri nanga kuba yarafunguye byende yaratangiye Alliance Fleuve Congo akaba ari nawe uyibereye umuyobozi ndetse bakaba banabashinja intambara ziri mu burasirazuba bwa Congo bityo rero nkuko wari ubivuze bino bintu birakorwa kenshi cyane kandi ibintu biba bikorwa mu buryo bw'amategeko biba bishobora kugira uburyo bumwe cyangwa ubundi byakwafekta urugero byenda ushobora kuba wazinduka ukava byenda ukambuka imipaka y'igihugu urimo ukaba wafatwa ugashikirizwa inkiko na Interpol biba byashoboka ariko kandi nta nubwo bigomba guca byenda bariya indege ku yihe mpamvu twagiye tureba abantu bagiye bafungwa kandi bikarangira banayoboye n'igihugu nka Nelson Mandela mu gihe yarwanyaga apartheid apartheid yasaga niyemewe nubwo batotezaga birabura we ari byarwanya yafatwaga nk'umuteroriste n'ubu ngubu yarinze ayobora igihugu akivaho akiri kuri liste y'inyeshamba akiri kuri liste y'ibyihebe arafungwa ariko nyuma y'imyaka runaka yayoboye igihugu Balumumba dufata nk'intwari y'ibihe byose yakino gihugu cyacu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo nawe ubwiwe yarafunzwe ariko ntibyamubujije kuba ministre w'intebe ntibyamubujije kuba intwari n'ubu tukiririmba yaharaniye ubwigenge ni ukuvuga rero ibingibi mu buryo bumwe birakorwa cyane cyane mu buryo bwa politiki n'uburyo bwo gushimisha abaturage niko ryaza avuga ni nk'ukirigita ukiseka ubu nyina mahanga ari guhamagara nimwicare muganire nibyo byonyine bishobora gukemura ibiganiro nibyo byonyine bishobora kuzana amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho twagiye tubibona bonyine ubwabo president Tshisekedi wenyine arabiyemerera nk'abakongomani yatangiye kubaburanya uyu munsi baravuga ngo n'abanyarwanda ejo ngo n'abakongomani batangiye kubaburanya ariko kandi ukibaza nimba bari kubaburanya imigiri gufatwa umunsi ku wundi intambara ikomeje ejo nejo bundi nibamara kubakatira byenda inkiko imanza bira byabo bakabakatira kira gifungo bashizeho curupfu ejo nejo bundi byenda imigi nka za Bukavu za Goma n'ahandi hagatangira gufatwa bazongera bicare baganire nk'ibi biganiro turi kumva biri gukorwa mu ibanga mu Bugande kumva mu byukuri ni systeme politiki bakoresha kugira ngo bongere bakomeze bigarurira imitima y'abanyagihugu kandi ni byiza bareke kugaragaza faiblesse yabo bareke kugaragaza byenda ko bari gutsindwa ahubwo bagaragaze ko hari ibyemezo bikomeye bikakaye bari gufatira abayobozi ba M23 bari gufatira abantu ubwoba yes batera abantu ubwoba bumve nimba umuntu nka nanga umuntu nka makenga yakatiwe byenda igifungo cy'urupfu abandi banyiye Kongo bose bumve ko inka yakitse amabere ariko mu byukuri nkumva n'imikino ibaho muri politiki sibo ba mbere babikorewe kandi reba urugero ba Jean-Pierre Bemba ntibavuyirahe mu nkiko mpuzamahanga ubu nyine ndi abayobozi mu gihugu cya Congo icya kabiri regime ya Tshisekedi isigaje imyaka ingahe navuga ko ari itatu kubera ko nine umwe n'uwa election yes kuri Kabila yicaranye nabo baraganira
kandi bigenda bizana gahenge kuri gisegeti agiye kubajyana mu nkiko byonda bakatire tuzareba icyo rukiko ruzana tukome nawe ashobora gukatiba ndegereza ko hari amategeko mpuza amahanga international law yemera revolution no kuvuga ngo niba hari hari revolution kandi guhanira right uburenganzira bw'abaturage right nizi intergovernmental organization zikomeye uhereye kuri UN main purpose yabo no promouvoir amahoro mu gihe adahari no promouvoir human right mu gihe adahari revolution iremewe impindura amatwara zagiye zibana handi biriya rero navuga ko nyine barimo barabakanga ariko ntacho bashoboye ejo bundi IFC ibaye yirushije leta imbaraga leta yakwemerika manika amaboko ya kandi gano no uvuze IFC byahinduye isura ubundi wasanga ngo M23 CNDP zagumiho za mbere bose wasanga barwandira uburenganzira bw'abanyamurenge abatutsi ariko kuri none siko bikimeze kuba haraje Alliance Fleuve Congo nihuza abakongomani twese barambiwe ubutegetsi barambiwe imiyoborere mibi barambiwe ubwicanyi babuza amahoro igihe cy'imyaka myinshi cyane kandi leta ihari nta kintu na kimwe ibikoraho bityo rero ni ukuvuga ngo nanga na Alliance Fleuve Congo bari mu ijwi ry'abanyagihugu kandi urebye speech ziri kuvugwa hirya no hino abakongomani barambiwe n'intambara ega nikibatera ubwoba ni ibikorwa byabo kuko nanga ibikorwa arimo gukora hariya cyangwa M23 yafashe umuturage wese karavuga ati voilà nyinyine wakomboze umunsi kuwundi abaturage baracika bava mu bice leta irimo bacikira mu bice M23 irimo kubera iki hari amahoro nta muntu bahutaza ikindi kandi abaturage bonyine ubwabo nabo bararambiwe nimba rumvise ari ama audio y'ejo bundi za Ituri za Bunia ko barahamagara please M23 kuki mukomeza kurebera zino za Pareco za ADF na rubwicanye buri kudukorera ni mwihute muducungure za katakatanga ko barasakuza hirya no hino abantu bakeneye amahoro abantu barambiwe n'intambara abantu barambiwe no kwicwa Reka makuru yacu tuyasoreze hano uyu munsi tubashimira mwebwe mwadukurikiye tubibutsa gukora subscribe mwebwe mutarayikora amakuru yacu nakagaruka kandi turi kumwe ndimuje hafi kora subscribe kandi ukuri notification nibwo uzazubona amakuru tubifurije rero bihe byiza turi kumwe naho utaha.